amaso mabi nk'ay'ingurube. Ufite agatuza kabaye ngo wose amababa. Wowe ufite amaguru asa nabi, wagira ngo ni ya ngurube itoga ivuruguta. Ufite amaguru anuka nka bote z'abashumba. Ahiye koko. Ufite amenyo mabi, wagira ngo ntay'imbere. Ugize ngo Wowe ufite indigi, wagira ngo ni mwandimba. Ahiye koko. Ufite umutwe, wagira ngo ni imbere ya gare ya moshi. Ugize ngo Ipantaro wagira ngo ni kimwe cya kidama. Ugize ngo Wowe utavuga inkuru kubera ko ufite uburebure nk'ubwa simukadi shafuka nyama. Bw'inyamaswa. Ugize ngo Wagira ngo ni ubw'inyamaswa. Ufite ijisho, wagira ngo ni akazimba ko kumushaka. Bisetsa.